Nyagasani Yesu nabane na hamwe. Amagambo yo mu Ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Mariko. Muri icyo gihe Yesu abwirira rubanda mu migani ati iby'ingoma y'Imana byagereranywa n'umuntu watera imbuto mu gitaka, yasinzira cyangwa yaba amaso, haba nijoro cyangwa ku manywa, izo mbuto ntizihwema kumera no gukura we atazi uko bigenda. Igitaka ku bwacyo kibanza kumera ingemwe, hanyuma zikagengarara, hanyuma imbuto z'ingano zikuzura mu mahundo. Izo mbuto zamara kwera, ako kanya bakazitemesha urusaruzo kuko imyaka iba yeze. Yesu arongera ati iby'ingoma y'Imana twabigereranya n'iki, cyangwa se twabivuga mu wuhe mugani? Bimeze nk'imbuto ya sinapisi ibibwa mu gitaka, ari ntoya kurusha imbuto zose ziba ku isi, ariko yamara kubibwa igakura ikaruta ibindi bihingwa byose, ikagira amashami manini bigatuma inyoni zo mu kirere ziza kwarika mu gicucu cyayo. Nguko uko yabigishaga ijambo ry'Imana, abacira imigani myinshi iringaniye n'ibyo bashoboraga kumva. Kandi ntiyigishaga adaciye imigani, ariko abigishwa be akabasobanurira byose biherereye. Iyo ni Ivanjiri ntagatifu. Iyo ufite ubusitani cyangwa se akarima k'igikoni kahoze kamamazwa cyane muri iki gihugu cyacu, uhora utangarira cyane, uhora utangazwa n'utubuto dutoya ushyira muri ubwo busitani cyangwa muri ako karima k'igikoni, maze tugahinduka vuba kandi ubireba, tugakura tukavamo ibisumbye uko two twanganaga, wowe utabifiteho uruhare, wowe utari kubigiramo uruhare muri uko gukura, nk'uko Nyagasani Yesu Kristo yabivugaga mu Ivanjiri ya none. Uwo muntu rero ufite ubwo busitani, uwo muntu ufite ibyiswa karima k'igikoni, cyangwa se uwo muntu utangira umushinga mutoya, cyangwa ubona n'ibindi byose ari n'abantu ndetse n'ibintu uko bagenda bajya mbere, ntabwo atangara gusa, ahubwo arushaho gutangarira uwo muntu wundi ukoresha ibyo ngibyo we atabibona, we uruhare rwe ritoya, arushaho cyangwa se akwiye kurushaho gutangarira ufite urwo ruhare rundi runini cyane kuruta urw'uwo uri kureba, uri kwitegereza. Nyagasani ubwe agereranya ingoma y'Imana n'akabuto gatoya, n'akabuto ka sinapisi, cyangwa se n'ibintu bitangira umuntu atabona ko biri gushashagirana cyane, ariko ku iherezo bikaba bigenewe kuba bigari, kuba bya bindi bishashagirana, kuba bya bindi bitangaza abantu bose. Mu gihe utashoboraga kugira icyizere, ariko ukabona bya bindi utari ufitiye icyizere birakuze, ku musozo bigaragaje imbaraga, nubwo za mbaraga nkeya bazibonaga mu ntangiriro z'icyo gikorwa, z'uwo muntu, z'icyo gihingwa cyangwa se iryo tungo.
koko ntago dutangarira gusa ibiba biri kuba ahubwo muri ya fragilité muri zambaraga nkeya turushaho gutangarira imbaraga z'Imana imbaraga zukuza imbaraga zutuma ibintu byose bigenda bigana uko Imana nyine yabigeneye kubaho no kwisanzura hari abakunze ari benshi cyane bakunze guhera aho ngaho bakavuga ngo usibye umuntu ushobora kwigira nabi umuntu ushobora kwigira magwandi ntagere ntakoresha imbaraga zose Imana yamuhaye ati wundi ibindi biremwa byose cyangwa se ibindi biremwa ibihingwa bigeza aho bishobora kugeza ati ururabyo rurarabya kugeza aho rushobora kugeza igiti kirakura kugeza aho gishobora kugeza ariko umuntu washobora gufunga kubera ubwigenge bwe ntakoresha imbaraga ze zose kugeza aho yashobora kugaragaza imbaraga za muntu maze bagakangurira yaba abakiri bato yaba abakuze ngo nimugeze aho mushobora kugeza ubaze icyo kinyarwanda cyakumvikana ku wundi buryo ariko baba bashaka ko umuntu imbaraga zose zimurimo ubushobozi bimurimo abukoresha musirikari akunze kubwirwa ayo magambo abari mu ishuri bakunze kubwirwa ayo magambo abari mu kazi bakunze kubwirwa ayo magambo cyane cyane iyo ari inganda ngo mureke tugeze aho dushobora kugeza kuko n'igiti gikura kikageza aho gishobora kugeza kuko n'ururabyo rukura rukageza aho rushobora kugeza natwe rero mucyo twimaremo wa mugani wa yandirimbo ngo ukubasha wimareyo ukubasha wimareyo bavandimwe iyo witegereje intege nke ziba muri kiliziya intege nke ziba mu rugo rwawe intege nke ziba mu muryango remezo imenye intege nke ziba mu mutima wawe akenshi ngo hari nubigeze kugitegereza muri kiliziya aravuga tumva ati kiliziya iyo iza kuba iyobowe n'abantu yari y'abantu iba yahirimye kuko ntiyatera umutaru ati kuko mbona intege nke muri kiliziya intege nke zuzuye muri kiliziya y'Imana maze nkatangazwa nuko irushaho gukomera ati rero hari undi muntu uyikomeza hari undi muntu utanga imbaraga ifite imbaraga igaragaza ati niyo rero twayibonana imbaraga nke niyo twabona mu bakristu mu muryango w'Imana imbaraga nkeya tugomba kwibuka ufite imbaraga utanga imbaraga wa wundi ufite rwa ruhare rwose rusigaye wa wundi ukuza maze akaba ariwe turangamira maze akaba ariwe udutera imbaraga n'akanyabugabo kugira ngo turusheho kujya mbere kuko turi ku rugamba ni koko Imana niyo yiyoboreye umuryango wayo ni koko Imana niyo yiyoboreye kiliziya yayo twebwe rero tukarushaho kwirangamira Dawudi rero nawe yagize ingoma ya hano ku isi nk'umwami agira imbaraga agira kandi n'imbaraga nkeya agira imbaraga yagaragaje akiri mutoya kugeza ubwo ahitana ukuriye abafilisiti wari warananiranye icyakora uyu munsi twamwumvise agaragaza imbaraga nke ndetse ku buryo buteye isoni Dawudi apanga uko ahitana umwe mu basirikari be bakuru, umwe mu bajenerali be amaze kurarikira umugore we amaze gusambanya umugore we ata apanga uko azamwicisha kandi akifuza ko agwa ku rugamba
kugira ngo batabona ko ari we wamuhitanye ku buryo bw'ako kanya. Icyakora umutima ntushobora kumuha amahoro, umutima nama we werekana icyo Imana ibiri kubwira buri wese muri twebwe, icyo Imana ibiri kubwira umuryango wayo. Ndetse Natani tuzi ko azabigenza, kuko azabigereranya n'umuntu w'umukungu ngo wararikiye agatungo agatama k'umukene, maze ngo agashaka ukazimanira umushyitsi w'umugendereye. Umuhanuzi Natani tuzi ko amenyesha Dawudi icyaha cye, amubwira ati wari uzi ko habayeho, maze Dawudi akabisha cyane ati uwo muntu akwiye gupfa, uwo muntu akwiye urupfu. Tuzi uko Natani ahita amubwira ati uwo muntu ni wowe, uwo muntu ni wowe, kuko ni wowe wari umukire cyane. Dawudi yari afite abagore benshi ariko atwara agatama k'uyu nguyu, k'uyu mukene, ngo kandi ngo yagafataga nkaho ari ako konyine afite, akakitaho rwose nkaho bashakanye. Dawudi yagaragaje imbaraga z'ingoma ya hano ku isi ariko kandi n'imbaraga nkeya z'ingoma za hano ku isi, n'imbaraga nkeya za muntu. Maze uyu Betsabe yari yararikiye, uyu Betsabe basambanye bituma ashaka guhitana umugabo we, kandi aba ariko birangira koko. Nguko uko umuntu wakoze icyaha buri gihe ahora ahomahoma, ahora akora ibyaha bindi byinshi bisumbye ndetse n'icyambere iyo adaciye bugufi. Icyakora Dawudi duhora tumuririmba. Dawudi akwiye kuririmbwa nk'umwami kubera iki? Mwumvise Zaburi ya none, Zaburi yitwa ya 50, izwi cyane nka Zaburi yo gusaba imbabazi. Mana yanjye ngirira imbabazi, nemeye ibicumuro byanjye, icyaha cyanjye kimpora imbere. Agakomeza umuririmbyi wa Zaburi ati noneho nintonganyiriza ntuzawundenganya, n'urubanza uzanshira ntirugira amakemwa. Agakomeza ati ongera unyumvishe impundu z'ibyishimo n'umunezero. Dore ikigira Dawudi rero umuntu mukuru, dore igituma Dawudi tumuririmba, dore icyatuma ingoma y'Imana irushaho kuririmbwa, dore icyatuma kiliziya irushaho gutangarirwa, nuko guca bugufi, nuko kumenya imbaraga nkeya z'iyo kiliziya cyangwa se ziri muri iyo kiliziya, ariko noneho no kumenya kurushaho hejuru izo mbaraga nkeya, kumenya ufite imbaraga kandi n'imbaraga z'impuhwe n'imbaraga z'urukundo nyagasani. Dawudi rero ni nkaho aririmbiye Zaburi, agaca bugufi akaboroga, maze akaka agasaba imbabazi Imana ye Uhoraho. Dawudi akomeza kuba mukuru rero. Ikibi uko kibigenza kiraza kikamatira rwose ku ruhu, mwihanganira aya magambo, kikamatira ku ruhu, gihindanya isura ya muntu, isura y'abakristo, isura y'imbaga y'Imana, isura yatwe twese twazindukiye muri ingoro ya nyagasani, ya sura nziza Imana yaturemanye. Bigasaba rero kwemera ubusharire bw'ijambo, bw'ijambo ry'umuhanuzi, bw'ijambo ry'Imana. Ubwo busharire ubwakiriye arushaho kubona uko ingoma y'Imana isagamba muri we, maze za mpundu z'ibyishimo n'umunezero akongera akazumva. Ongera unyumvishe impundu z'ibyishimo n'umunezero, maze amagufwa wajanjaguye ahimbarwe anezerwe. Renza amaso ibyaha nakoze, ibicumuro byanjye byose ubimanagureho. Ingoma y'Imana nuko yarushaho kogera tubigizemo uruhare, gukangurira abantu kwisubiraho, gukangurira abantu kugarukira Imana. Ngubwo ubutumwa bw'ikibeho, ngubwo ubutumwa bw'iki gihe, ngubwo ubutumwa nyagasani yatugejeje muri iki gitondo. Ni Imana y'impuhwe, ni Imana ishaka ko ingoma y'Imana, ingoma yayo yogera muri twebwe,
mungo zacu aho dukora no muri kiliziya. Jyewe rero ndi nk'akabuto gato kagenewe gukura kakaba igiti cy'inganzamarumbu. Urabyibuke cyane, Dawudi yarabimenye, abatagatifu duhimbaza none Timote na Tito barabimenye, abo bepiskopi b'indatwa maze bogeza inkuru nziza ya ngoma y'Imana irushaho gusagamba mu bo bahuye bose mubumvise ijambo ryawe. Bavandimwe, mu by'ukuri ubasha bwa kiliziya ntabwo tubona ako kanya buri guhirika, buri kurimbura, buri gukangaranya, ahubwo ubwo bubasha buri mu mpuhwe, mu mpuhwe Imana igirira abantu. Abantu bose nibakirizwe muri iyo kiliziya, abantu bose nibagane impuhwe Imana ibagirira muri iyo kiliziya. Tugane penitensiya maze twumve ukuntu ingoma y'Imana iryoshye isagamba. Koko resultat final cyangwa se umusaruro w'indunduro nuko icyo giti kizaba ari inganzamarumbu. Uyoboye ninde? Ni Imana. Uyoboye n'uciye bugufi. Yesu urame guhindurwa nawe maze duhane koko, ubwo nibwo nzagira ububasha kuko wewe waciye bugufi. No muri Ukarisiya ntagatifu urabinyumvisha. Nyagasani Yesu nabane namwe.